neza mutabona ziriya nkoko zapfuye hano bavugaga mukagira ngo zishwe n'ubusa ahubwo uyu mukobwa wacu yabonye amanota meza meza cyane mwongere mumwongera amata icyumweru cyiza rero nshuti bakunzi ba Divine Family TV nongera kubifuriza umunsi wa Pentecote mwiza cyangwa se Pentecote nziza kuri mwebwe mwese mwemera umwuka wera cyangwa se mwemera the Holy Spirit. Uyu munsi rero nkaba ngarutse hano mu Divine Family Studio nkubwira ngo twamaze iminsi turi mu bintu bitandukanye ariko uyu munsi wa Pentecote tukaba twitabiriye ibirori biye Umutesi Adeline. Umutesi Adeline rero ni muntu ki? Umutesi Adeline urangije imyaka 3 hano mu gihugu cya Kampala, akaba ayirangirije muri kaminuza nkuru y'igihugu ya Makerere University, akaba yigaga mu bintu bijyanye na laboratoire. Uyu mukobwa rero akaba ari umwe mu banyarwanda babashije kuzamura ibendera ry'igihugu cyabo, kubera ko nyuma y'uko twabashije kumva ubuhamya bwa benshi batubwira ukuntu hari abantu baje muri iki gihugu bikarangira biyandurishije ibyo kurya by'ibwami cyangwa se bikarangira biyandurishije zimwe mu ngeso z'abantu batubaha Imana. Twaje gusanga Adeline yaragendeye mu cyanditswe kiri muri Yobu 28:28 kivuga ngo dore kandi ibwira umuntu ngo dore kubaha Uwiteka nibwo bwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Rero bivuga ngo ubumenyi bwo arabubonye ariko noneho abashije kubona ubwenge buva ku Mana, ndetse arangije mu kwirinda icyaha bimuhereza kujijuka. Uyu munsi rero akaba yateranije imbaga y'abantu benshi cyane, navuga ngo ntibarumwe cyangwa se ntago bari abantu bakiriritse, kuko hari inzego nyinshi zitandukanye zari zitabiriye ibirori byiwe, cyane ko hariho abasizi, hari abahanzi ndetse hari n'abashumba, ku buryo byageze aho bamutakira rwose n'ibisigo bakamubwira bati Adeline arasunika bikagenda, yakurura bikaza, kandi ngo icyo yinjiyemo cyose akwirwamo. Barangije rwose umunyabugeni cyangwa se umusizi waruri ahangaha Christian akaba yatubwiye amagambo meza cyane washimishije abantu baraho ngaho. Reka turaza gukomeza tugende dukurikirana uko ibirori byari byifashe, kuko uyu munsi ntago wari usanzwe. Bamubwiye ibintu byinshi cyane ku buryo abantu bose bari bitabiriye ibi birori bahavuye banezerewe. Nawe rero nkubwira ngo Divine Family TV turahanga kugira ngo dukomeze kujya tureba ibyiza, kandi namwe murabizi ko ibyiza biri imbere. Nzi neza ko n'ibindi byose turabyiteguye, buri muntu wese ushaka ko ibintu byiwe bigenda neza. Turi kumwe 5 subscribe and like. But congratulations and a celebration to Adeline. Bigaragara ko rwose ntago ibintu ahangaha byari byoroshye. Abo ngabo ni abana biganaga na Adeline, nabo bagraduatinze umunsi umwe nawe, bari baje kwifatikanya nawe. Urabona aho ngaho bariho baravuga bati ku buzima bwiza. Adeline rero ubashije kurangiza Makerere ku manota asaga 4 n'ibice 0.5, aho ngaho ni amanota atari makeya muri kaminuza ya Makerere cyangwa se kaminuza y'igihugu izwi hano mu East Africa ndetse no ku isi hose. Nkaba nkubwira rero ngo ntago byari byoroshye, byari byiza cyane. Buri muntu wese akaba yamubwira ngo congratulations Adeline. Isi rero ikaba imwiteze kugira ngo aze agire ubundi bumenyi abagezaho. Akaba ari umushumba w'itorero ry'akarere ka ADPR i Kampala.
akaba ari Neretse Evariste, akaba ariho asuhuza abantu, imbaga yari iteraniye aho ngaho. So ni ukuvuga ngo uyu munsi ntago wari umunsi woroshye, akaba ari John Paul n'umufasha we nabo aho bakaba bariho basuhuza imbaga y'abantu bababwira bati mwakoze rwose kuza gushyigikira umukobwa wacu Adeline. So ntago rero biba byoroshye, ibintu byose byari uburyo nguwo Adeline nkuko bavuze bati ntago mwabibonye ko inkoko zahapfiriye. Ntago uyu munsi wari kurangira uko nguko, bitewe nuko Adeline rwose amaze imyaka 3 yicaye ku ntebe y'ishuri, akoresha umutwe, akoresha amashiringi, akoresha imbaraga, araza amaguru mu mazi kugira ngo agere kuri ibyo ngibyo. Abana benshi bakaba basobanuye bakavuga bati Adeline yaradufashije kuko niwe wajyaga adusobanurira mu ishuri. Nawe rero nkubwira ngo ese wowe usize iki imusozi, cyangwa se aho wagiye uca abantu basigaye bavuga ko wabamariye iki? Adeline rero nkubwira ngo congratulations and felicitation, rwose nicyo gihe marene wawe aho ngaho wari wabaye marene wawe, cyangwa se wari wakugaragiye muri ibi birori, nawe bikaba bigaragara ko aho ngaho yari ahari rwose. Ibintu byari sawa sawa. Mbabwira rero ngo namwe mukiri ku ishuri turabifuriza amahirwe masa. Ndamushimira, twaranye amajoro menshi cyane muri discussion group. Ngaho tumutega amatwi, ari kuvuga ngo ibintu bigaga byari bikomeye cyane. Ngaho kugira ngo utsinde byasaba kugira ngo wige cyane. Rero Adeline yari umwe muri bamwe badufasha kugira ngo natwe tugere imbere, yadufasha gutsinda, yarabasobanuriraga mu yandi magambo. kubera ko niwe wari uturenze muri byose. Rero ndamushimira kuri iyi digiri, kuba uyigezeho natwe twagezeho, kuba turi hano natwe bidufashijemo rwose. Ndamushimira, Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane rero, kandi murakoze kuza, Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha mwinshi. Ukuntu bimeze, munyumve hano, munyumve gatoya ukuntu bimeze. Adeline yatsinze neza, mutabona ziriya nkoko zapfuye hano bavugaga mukagira ngo zishwe n'ubusa, ahubwo uyu mukobwa wacu yabonye amanota meza cyane. Mwongere mumwongera amata. Ya mukobwa ninde? Emma, come in front. Emma bakugiriye icyizere. Dukurikije rero ukuntu byari uburyohe, nawe nagira ngo nkubwire ngo ntuze kurangiza udakoze subscribe, like and share, kugira ngo gahunda zacu zijye zikugeraho 5 kuri 5. Ikindi ntiwibagirwe gukora aho kunzogera, kubera ko iyo ni notification izajya ikumenyesha yuko hari icyo twashyize kuri Divine Family TV. Ciao. Tubibutsa ngo Pentecote nziza kuri mwebwe mwese mwemera umwuka wera. Uwiteka Imana rero abampera umugisha. Mwari kumwe na Gilberto Daddy Papa Shamske aho ngaho mu Divine Family TV.